bibaho biryoha mu buzima ni ugukundwa ugakundwa. Iyo wakunze kandi ugakundwa nicyo kintu cya mbere gishimisha mu buzima. Gusa ariko ibyo bitandukanye n'ibyabaye ku mukobwa dutangiranye filime hano. Yari yagize isabukuru y'amavuko y'imyaka 21 kandi yagombaga guhabwa impano na nyina wabo. Iyo mpano baramwicaje barambwira turafungura amaso tutaravugira ngo yafungure uratubona tugufitiye surprise. Rero ufungura amaso ari uko tubikubwiye. Akimara gufungura amaso yatunguwe cyane no kubona umugabo mwicaye imbere atangira kwibaza ati se iyi ni impano nyabaki? Ibi ni ibiki mu munyereka papa? Yari se na anti we barambwira ati wa mukobwa we uyu niwe mugiye kuzabana kubera umugabo. Ntabwo yari amuzi nubwo bwa mbere yari amubonyeho atangira kwibaza noneho ishyano ryari rimugwiririye. Yatangiye gutongana ababwira ko adashobora kubona n'umuntu atazi atigeze akunda. Ise yahise avuga ati uyu muntu ni umukire azadutabara mu muryango kubw'ubukungu kandi nawe azakubeshaho neza. Ibaze ko uzabaho nta kintu kennye, ibyo kurya, aho kuba, imyambaro myiza, mbese uzaburiwe mukobwa uhiriwe muri iki gihugu cyacu. Kandi icyo dushaka gusa ni ukugenda ukamubyarira kubera ko yashimishwe no kukubona ukuntu usa n'ukuntu uteye abona mwabyara umwana mwiza cyane. Umukobwa akomeje kuburana umugabo ntacyo yari yitayeho. Umuryango wari warangije gufata umwanzuro kandi nk'umuntu ufite amafaranga ye yumvaga Louise adashobora kugira ikintu abirenzaho. Barambwira ati Louise icyo tugusabye ni icyo gusa, genda ubane nawe mubyarane mushaka uzagaruke. Umukire yari yishakira umukobwa kubyarana nawe ariko nanone yakwitegereza Louise akabona niwe uberanye nawe. Umukobwa yakomeje kugenda ashwana natongana ariko ababyeyi be ntacyo byari bibabwiye nta n'icyo yashakaga kumva. Muri ako kanya yabaye nk'uyoroshya atangira kuvuga ati none reka twemere ko bibaye tubyabaye njye nawe turabanye. Ubwo nituba tubanye uzajya winjiza amafaranga angahe? Njyewe se uzajya umpereza amafaranga angahe? Umukire iby'amafaranga ntubimubaze kuko ikibazo afite si amafaranga. Yahise amubwira ati nzava mfite amafaranga ku buryo ikintu cyose wakwifuza muri iyi New York yose wakibona. Oh mana papa urumva ukuntu ari romantike. Ibi bintu byose umukobwa yarabivuze kugira ngo ase naho abavugiraho cyangwa abagaye ariko mu kinyabupfura. Ibintu bitashimishije umukire ariko nanone umukobwa aramubaza ati ngaho mbwira noneho none wasanga urwaye za ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Umukire araseka, burya abakire baba bashaka abantu babashimisha babasetsa kubera ko n'ubundi mu buzima busanzwe usanga babahanganye n'ibintu by'amastresse n'amarwaserera. Nyina wabo yarasetse umukire arambwira ati se byo ni ikibazo, ngwino ushaka tujyane kwipimisha. Ako kanya yahise ava y'umuseriveri witwa Tony arangije abahakiye bimwe bisanzwe by'abaseriveri. Umukobwa arambwira ati ndi kumva byanshanze wampereza wine. Mpereza wine rwose nitemo kuko ibintu biri kumbaho hano byandenze. Oh reka nkuzanire ikirahuri. Oya umuzanire nzanire icupa ryuzuye ry'inzoga. Hanyuma umukire ahita avuga ati uyu munsi uyu mukobwa aranywa imitobe, uyu munsi ni uwanjye rero nta mpamvu yo gutanga amabwiriza kandi guhera uyu munsi wa mukobwa we niba utazi kwiyitaho ndatangira nite ku buzima bwawe. Sinzingera nemera kunywa ikintu gisindisha uranyumva? Niba ari ibyo bintu ndagiye ibintu byo kuza kuntonganya no kumpa amabwiriza nk'aho wambyaye. Anti wahita wambwira ati wa mukobwa we nibibeshye ukava hano uraba udusuzuguye kandi udusuzugusha. Tubabarira imbere y'umukire widusebya kandi gerageza umwubahe kuko wabyanga wabyemera azakubera umugabo. Ibyo wigira byose byarangiye umwanzuro wafashwe. Ibaze nawe umukobwa nk'uyu yarabumbye aragaruka aricara wa mugani se arasuzugura se asuzugure na nyina wabo ni ikibazo. Umukire we yari yavuze kandi nk'ababyeyi n'inyungu babifitemo bari bategereje. Ako kanya Tony yahise aza ahita amumenaho icyo kunywa arangije amuhereza agahantu ngo yihanagure ariko n'ubundi ntibyashoboraga kuvamo. Yahise asaba umukire ko
yamwemerera bagahagurukana bakajyana akajya kumwereka hari bwihanagurire akabivanaho. Umukire n'ibitutsi byinshi yaravuze ati nagende ariko ujye urebe ibyo ukora cyangwa tuzakwirukane hano. Ibaze nawe, Toni yamumenyeho icyo kunywa abishaka, yari agamije iki? Icyo yari agamije yari yabonye umukobwa yataye umutwe no guhaguruka ngo ave hano byabaye ikibazo. Rero Toni nk'umuntu mukuru, nk'umuseriveri mwiza, nk'umukobwa wari wabukinze hano kugira ngo babashe kuhakwirira ikirori cye, yagombaga kumuba hafi. Yaramwinjije, umukobwa we nta makuru yari afite, ahubwo yari azi ko ari impanuka ibaye, hanyuma Toni akamumenaho icyo kunywa by'impanuka. Mu by'ukuri ntabwo byari impanuka. Uyu Toni yari yamubonye ahita avuga ati ibi bintu mbigukoreye kugira ngo utabare hariya hantu. Wari umeze nabi pe, nakubonaga mu maso nkabona wataye umutwe. Rero nagerageza kugutabara. Untabara? Urantabara ze? Izina ryanjye urarizi? Ese ikishishikaje ni uko menya izina ryawe cyangwa ahubwo ni uko umenya iryanjye? Umukobwa yashimishijwe n'ukuntu Toni namwe murabizi abaseriveri n'utuntu bajya bakora. Umukobwa yatangiye kwishimira ukuntu Toni yari umuntu mwiza, umuntu wibohoye, ndetse ari wa muntu udafite ibintu by'amastresse cyangwa undi muntu umushyiraho rwa serere. Umutima yahise avuga ati nta wundi muntu nifuzaga kubaho nkawe uretse Toni. Toni yaramutabaye kandi yaramuvanye muri bimwe bita amenyo ya rubamba. Yibwiranye amazina, umwe ati nitwa Luisa, undi ati nitwa Toni. Muri ako kanya Toni wari ufite utuntu tw'utumanyero, utuntu twe, yahise avuga tuzi n'ikindi, inyuma umuryango w'inyuma urafunguye, rero ushatse wacamo ugahunga ukagenda. Umukobwa ariko yaribazaga ati ese nimva hano ndajya hehe? Arangije arambwira ati wari ukoze kunturokesha ariko ntago n'ubundi nacika umuryango wanjye, aho nazajya hose umuryango wambona. Rero n'ubundi ndiruka nsanga nde ko nta yandi mahitamo mfite. Toni yahise aterura umukobwa ahita amutwara mu cyumba cya VIP bahinduriragamo imyenda, arangije ahita amufungiranamo. Umukobwa atangira gutabaza ko yatekereza ko Toni agiye kumufata ku ngufu. Toni aramubwira ati humura, wisakuza batatwumva, ahubwo we gumaho, numara kuhaguma ngiye gukora shift yanjye irarangira mu masaha abiri, rero nyuma yaho ndahita nza ngufate mujyane iwanjye tujye kubana, mbe nguhishe mu gihe gito ku buryo nta muntu n'umwe uzamenya aho uherereye. Ibi byose Toni arabikora ngo amuhungishe, kubera ko umukobwa abonaga byamucanze kandi nta wundi muntu afite wo kwirukiraho. Yarambwiye ati nyamuneka ntusohoke ntarahagera. Umukobwa mu gushidikanya kwinshi yatangiye kwibaza niba koko Toni ari mujyane, ariko nanone agahita yumva aramwizeye. Yatangiye kwibaza ukuntu yizera umuntu nk'uriya batanaziranye cyane, ariko n'ubundi ni kwa kundi aba ari nta yandi mahitamo. Yagumyemo hano atari uko yamukunze cyane, ahubwo ari nta mahitamo afite. Amasaha abiri shift yararangiye ya Toni, nk'uko Toni yabimusezeranyije araza aramushyikira, aravuga ati amasaha yanjye ararangiye, rero tugende hehe ngo ukomeze ikirori cyawe. Wibuke yari isabukuru ye y'amavuko kuri uwo munsi. Toni rero yari afite akamoto, niko kumuzana hanze, araje arambwira ati ubu ngiye kukujyana dukomeze ikirori. Mu by'ukuri ntabwo yari azi Toni habe na gatoya, ariko nanone Toni yari umuntu ucisha make kandi umuntu wita ku bandi. Umukobwa rwose yaravuze ati uyu niwe muntu nari ntegereje, uyu niwe nshuti, naho ibindi byose ntacyo bivuze. Umukobwa nta no gutekereza, nta no gushishimanganya, nta no gushidikanya, yahise yicara kuri moto ya Toni. Toni arangije ayatsa moto aramutwara. Yagombaga kumujyana kumuhisha kugira ngo acike kiriya kigabo cy'igikire. Hanyuma aramubwira ati mukobwa we, uyu munsi ndakujyanye kandi turagira n'ibihe byiza. Amaherezo ibyacu ntibitinda, Toni yagejeje umukobwa iwe. Umukobwa agiye kwitegereza abona n'akazu gatoya n'ishambureti za zindi za hano i Kigali, ariko arambwira ati uzagume hano igihe cyose uzashakira, ntacyo uzamburana. Umukobwa arumirwa, umuntu mutaziranye agahita agufasha hano? Umukobwa mu mutima yahise avuga ati nihabona nabonye rwose ari ahantu hatoya heza ho kwihisha,
uriya mukire ni wacu bashobora kugenda kumucakira mu mazu arenze ariko ntabwo bashobora gutekereza ko naba mu kazu gatoya ahantu buryo Tony rero nkumba seriveri bose n'amakiya yabo yagombaga kwita ku mukobwa uko atari yari igihe cyo kurya kigeze bari bamuzanye ibyo mukire birangira ibyo kurya bisubitse ariko umukobwa hagataho yaraje aravuga ati wakoze rwose kuntabara kandi ahantu ni heza ho kuguma aho musore Tony nta bintu byinshi Aisa umbwira ati humura ngiye kugutekera ibyo kurya byiza by'Italiyani uraza kubyishimira umukobwa yatangiye kumva yisanzuye kuri Tony kandi ari umuntu bataziranye niko gutangira kurishanya mbese ibintu bikomeza kugenda biba byiza nubwo ariko umukobwa yari ari hano iwo bari bakomeje kumushakishiriza kutamubura umukire sinzi ibyo yari yasezeranyije iwabo ariko nanone yagombaga kugumana nawe n'ubundi kubera ko ariko yari yabyifuje abantu bafite amafaranga babumva ko ibyifuzo byaba ari itegeko babumva ko isahani isa icyo bakeneye cyose bakibona niyo mpamvu ababyeyi bari bahangayitse cyane bari kwibaza aho umukobwa ari umukobwa ntakongera gutekereza ko hari umugabo bari bamushingiye ku mbaraga wicye mu mutima yatangiye kwishimira Tony kandi koko Tony yari umuntu mwiza yari umuntu ukunditse yakunda kuvuga igitaliyani cyane kandi yari umuntu uzi guseriva no guteka cyane umukobwa ntabwo yageze abona umuntu umwitaho nk'uko Tony yamwitayeho muri iryo joro yamutabaragaho akanya gato bamaranye byabaye nk'aho bari bamaranye imyaka myinshi baziranye umukobwa uwari wamuguze cyangwa uwari kuba fiance we yari yamubujije kunywa inzoga hanyuma Tony aramubwira turi mukuru imyaka yo kunywa inzoga urayifite ngiye kuguhereza icyo kumushaka n'ubundi batuzambirije uwashakaga kunywa n'abasore mureba hano iby'urukundo mwiga ikintu gikomeye cyane ibintu by'abakobwa no kubatereta ntabwo bisaba ngo bimwe mumaranye igihe kirekire kugira ngo mugire ukuntu mubigende Tony yaraje ashyiramo akaziki atangira kubyinisha umukobwa wagira ngo bari bamaranye imyaka myinshi cyane kandi iryo joro bwari ubwa mbere bari bahuye umukobwa aravuga ati mu kanya gatoya twamaranye naramukunze ariko nanone yari wa muntu ukunditse yari wa muntu guhereza umutuzo n'umutekano uko bagiye bagumana niko iminsi yagiye yicuma ari kumwe na Tony ibyari byarabanje ari ugutabara umwe atabara undi byaje kurangira bije mu rukundo kandi buryo rukundo nta muntu uruhagarika ariko nanone ibyiza ntabwo bihoraho muri uko kwishimana baje kumenya aho umukobwa yari yaracikiye hanyuma umukobwa ari mu gitondo ategereje Tony ko aza yabonye tonaje aranishima bari batangiye kwitana bashe ariko hagurutse atungurwa no kubona nyina wabo yahageze bari babwiye Tony ko nate babwira aho umukobwa ari bari bamwirukane mwibuke ko n'ubundi bari bamubonye amutwara aravuze ati Tony nutatubwira ahantu turaza kukwirukanisha hanyuma nyina we yarambwiye ati papa washaka kuvugisha kandi ari mu bihe bikomeye akeneye ubufasha bwawe umukobwa ati kubera iki nyina wabate ibyo byose nkurikira uraza kubimenya kuko papa ari mu bibazo byinshi cyane akeneye ubufasha bwawe ubwo rero nutaza ibibazo biraza gukomera kandi n'uyu Tony wawe biraza kumugendekera nabi umukobwa byabihe byo guhunga byari bitagishoboka hanyuma aza kureba papa we asanga papa wari gufungura akantu babikagamo imikufe yataye umutwe niko kwegera se aramubwira ati papa byagenze gute uri gushaka iki hanyuma se arambwira ati icyo nkeneye ni imfunguzo nkeneye imfunguzo zo gufungura hano kubera ko nintafungura ngo ngurishe imikufe nari narabikiyemo mama wawe ubuzima bwanjye burahangarara te urufunguzo ndarufite niba ari gushaka ariko ukenera urwo rufunguzi atambwira ati mwana wanjye nakinnye urusimbi igihe kirekire amakarita yakinaga n'urusimbi byari bimuhombe hanyuma umwana yahise abaza se ati none papa uragira ngo ufashe iki ni iki nakora kugira ngo uve muri ibyo bihombo wakoze aza amubwira ati igihe ibisubizo kimwe cyonyine cyatuma ibibazo bikemuka ni uko wakwemera ugashakana n'uriya mukire kuko yanyemereye ko nimubana amadeni ndimo yose arayanyishyurira
kandi nkurahije kuri mwana wanjye. Ntago nzongera gukina urusimbi na gatoya. Ikibabaje nuko amafaranga ari menshi ku buryo ntishyura kugeza ku munsi w'ejo bazahita banjyana muri gereza. Ibaze ese yari kwemera kwangu iriya kugira ngo abashe kwirengera cyangwa yari kumukunda kugira n'ubundi ngo arebe ko yatabara papa we. Ubwo rero umukobwa yabitekereje abona umwanzuro ari bufate ariko n'ubundi ari ugutabare se mu bibazo se arimo. Kubera ko ntaba atabikoze biraza kurangira afunzwe kandi namwe murabizi byo gufungwa. Ubwo umukobwa arangije ahita atekereza araturuna abona nta kindi kintu afite yakora uretse gukora ibyo papa we amutegetse. Muri ako kanya umukire wari wemereye kwishyurira se amafaranga avayo arambwira ati muko uriteguye noneho tugiye kuvana se. Hari n'igihe abakiriya baba babikoze kugira ngo bace agasuzuguro. Umukobwa aravuga ati ariko nubwo mbyemeye hari umuntu ngiye kubanza kuvugisha gato ubundi nkaza tukavugana. Tony yari yaparitse moto hanze azi ko umukobwa aje ngo bajyane. Yahise amwegera arambwira ati ngiye kwitangira umuryango wanjye ntago nshobora kubana nawe. Ndagukunda cyane Tony kandi uri umuntu mwiza ariko buri muntu wese muri ubu buzima bagomba gutanga ibitambo kubw'abakunda no ku muryango we. Ubwo rero ngiye gushakwa na cya kigabo n'ubundi ntakunze kugira ngo ntabare papa amadena mumereye nabi ashobora no gufungwa. Ntago nazigera mbana nawe ngo tubane mu byishimo kandi mbizi ko papa hari yari muri gereza tujye tumusura kandi naragombaga kugira ikintu nkoraho. Ubwo rero ndagiye kandi uzajya ubimenya ko gukunda cyane. Naragukunze ku buryo nta wundi musore nigeze mbona nakunze nk'uko nagukunze. Ubwo rero icyo ngiye gukora ni ugutabara data ntabari umuryango wanjye. Ndabizi ntabwo bizanyorohera ariko amaherezo bizakunda. Umusore ati ariko waretse gutanga ibitambo ko gato ya Tony uzabona undi mukobwa mwiza ugukunda. Uzabona undi mukobwa kandi ukunduta rero reka njye nitange n'ubundi ntakunde. Ubwo rero yagombaga kutanga nta yandi mahitamo yandi yari afite. Umukire umukobwa yahise agaruka arambwira ati noneho nditeguye tugende. Umukire biramushimisha cyane. Icyo nicyo nashakaga ngwino n'ubundi twibanire. Erega sha ntakizamburana nzaguha buri kimwe cyose wifuza mu buzima nzagushimisha bikurenge. Ubwo rero ufashe umwanzuro mwiza. Mu gace gakurikira ibyo nibyo tuzareba. Ese babanye neza? Ndabakunda cyane. Bye bye.